Wabareka. Ariko uruga, wongera unkore. Mwese ngewe nkabongera Reka, reka, reka. mwese. Ongera unkore. Reka. Mwese. Mubireke ariko. Urasohora jack cyangwa ntabwo umusohora? Oruga, ndi kukubwira ngo tereka hano mashine, nabareka. Ariko uruga, wongera unkore. Mwese ngewe nkabongera mwese. Ongera unkore. Oruga, reka. Mwese. Mubireke ariko. Urasohora jack cyangwa ntabwo umusohora? Oruga, ndi kukubwira ngo tereka hano mashine. Jack niba adashaka gusohoka muri iyi nzu, ndayikubita hasi nyimene. Ntabwo man bino bikoresho binduta. Mbure mama umbyara, sinikuze Constance yikubite hasi. Jack arasohoka cyangwa ntabwo Yikubite asohoka? hasi. Oya, wavuga ngo nagasohoka gusa ureba. Nyine yikubite hasi. Uri seri? Ariko zihunguye ibumbi zicara ku meza. Ariko ubundi muruzura cyangwa muracagase? Reka nemere ko nemeye ko filimi zanyu zikomeza. Ibi ngibi nibyo nababwiye muzajya mukora dusoza shoot. Ariko ubundi muruzura cyangwa Ya nka reka twongere twizere ko mumeze neza kabisa, abakunzi ba Global TV Rwanda. Ubu kabisa tukaba tugiye kubagezaho amakuru ajyanye na n'ikipe ya Derek again. Murabizi ko afite filime akina, ari umukinnyi wa filime yinjiye muri sinema. Aho rero tugiye kuvuga kuri, tugiye kureba amagambo yasohowe na Jackie mu kanwa kiwe ejo, avuga ukuntu Oruga mugore wa Derek kabisa amufuhira, kubera ko murabizi ko iriya filime bari gusohora, murabizi ko kabisa harimo amasene atandukanye Derek arimo asomana na Jackie. Rero reka twizere ko mugiye kubikurikirana kabisa, kandi nta muntu utarakanda subscribe kuri Global TV Rwanda kabisa uri gucikwa amakuru y'ibyamamare agiye atandukanye muri iki gihugu cy'u Rwanda. Rero ntabatindiye, ubwo hano kabisa ni Jackie yari arimo avuga ukuntu umugore wa Derek afuhira muri scene bari gukina, agafuha kubera ko nyine we Derek na Jackie kabisa hano baba bari, murabizi ko bakina basa nkaho kabisa harimo ikintu gusa. Rero umugore wa Derek yaje kubifuhiramo, ari nabyo tugiye kumva Jackie agiye kuvuga hano kabisa. Arimo amwiyama, amubwira ngo ukuntu ngo Jackie ari umwana w'imihanda kabisa, ngo ko Oruga atagomba kumukinisha kuko ngo bagiye mu kibuga kabisa Oruga yakubitwa iby'imitwe gusa. Ntabatindiye rero, reka kabisa mbareke mwiyumvire kabisa iby'uyu Jackie arimo yiyama Oruga mugore wa Derek. Ese Oruga, wiyemeje ngo guhangana nanjye, ngo wiyemeje ngo gushyira agapira hasi kabisa tugahangana? Njyewe ikintu nakubwira cyo, ushaka wareka guhangana nanjye, kuko baravuga ngo nabandira ibiri isi irimo. Hari byinshi yego nahinduye, hari byinshi n'iki n'iki ntashobora kongera gukora, ariko si ntago nta bandira ijya ari ibiri isirimu. Reka muri buno buzima nta bandira ijya ari ibiri isirimu. Ikindi nakwibutse yuko bro, ibyo ngibyo uri kwivugishwa ngo naje nk'umukinnyi, ibyo tubyemeye da, naje nk'umukinnyi. Ese umukinnyi, niba naraje nk'umukinnyi, sibyo, naje nk'umwagiteri mwiza muri sinema yanyu muri gutegura, ego da, sibyo, naje nk'umukinnyi. Ese iyo umuntu aje nk'umukinnyi yihereza script agomba gukora? Iyo umuntu aje nk'umukinnyi niwe witegekera ibyo agomba gukora, ibyo agomba kwactinga, ibyo agomba gukina? Mumbwize ukuri mwa Abanyarwanda mwe. Njyewe ndi kugaragaza ukuri kwanjye, the guy akaza ngaragaza nk'ikigoryi. Umvura nkubwize ukuri Oruga, niba ukeneye gushoza intambara hagati yanjye nawe, ndi tayari. Nabikubwiye, njyewe umpamagaye nditaba, iyo umpamagaye nditaba. Ari njye nawe umbwije ukuri, ari njye nawe uravuze ngo badushyize hariya, ngo ari njye nawe, ngo ninde mwiza? Bro, Abanyarwanda muca impaka, muca impaka. Ari njye nawe Oruga, ninde mubona ari mwiza? Mumbwije ukuri. N'abantu noneho baba barambonye live, nabo baba baramubonye live, ninde mwiza? Mumbwije ukuri. Oruga, iyo umpamagaye nditaba. Nakubwiye ngo nabandira ibiri sirimu bro, nabikubwiye, nabandira ibiri sirimu. Hari ibintu byinshi umuntu yahindura akagerageza akaba akana keza akitonda, ariko nabandira ibiri sirimu. Mubwije ukuri, nabandira ibiri sirimu muri buno buzima. Rero ngewe ndakabandi, nge ndi imbobo bro. Njye ndi imboge, ndi umwana wireze bro, ndi umwana wireze ariko waturutse mu muryango ukomeye, uranyumva neza man? Urumva, ndi umwana wireze wavunitse. Rero niyo mpamvu ntajya nkina n'igihe cyanjye, ntajya nkina na life yanjye, ntajya nkina n'akazi. Urumva, iyo umuntu ambwiye ati "Vayo dukorane projet", nza nirukanka, kuko mba mbizi neza yuko ndimo ndahiga umugati. Iyo umuntu ambwiye ati "Jackie, vayo dukorane akantu aka n'aka karimo igiceri", nza nirukanka, kuko ngenzi agaciro k'amafaranga. Urumva, njye ntunzwe n'igiceri, ntunzwe no gukora, ntunzwe no gukura amaboko mu mufuka nkakora. Sijya nyine n'igihe cyanjye. Rero Oruga, windatisha ngo ngere ngo njye kureba ngo kuri Derek ngo family ngo show, ngo njye kurebayo, ngo njye ngo gustalkinga, ngo ndebe ngo Nina, ngo ndebe n'ibanga ry'umutima, ngo ndebe ngo amafaranga ngo byatwaye, ngo ibishoro byatwaye. Man, ibyo ndabizi neza yuko nyine umuntu akora hari icyo yashoye, hari ibyo yigomye. Nanjye umwanya wanjye rero nataga nza muri projet zanyu, hari byinshi nari kuwubyazamo, ariko nari mbizi neza yuko ibyo turimo turakora n'ubundi bitagomba gupfa ubusa. N'ubundi ndi mu kazi nk'akandi kose mba ndi gukora. Uranyumva neza? Uranyumva neza, Oruga? Njye mba naje mu kazi, nongere mbisubiremo, nta kindi kintu cyazaga kinzanye, nabaga naje mu kazi. Nongere mbisubiremo, Oruga, njye mba nazanywe n'akazi, nta bindi bintu mba nkeneye kumva, mba nazanywe n'akazi. Ikindi, Oruga, njyewe nkora ibyo ibyanditse, ibyo director yanditse yateguye. Sinzi abo nihereza ikintu ngo mvuge ati ngomba gukina gutya. Oya, nza nk'umukinnyi nk'uko wabivuze, nza nk'umwacteur nk'uko wabivuze, nkaza nkakora umukino nk'uko wateguwe. Uranyumva neza? Biba bifite ahantu byanditse, akaza akambwira ati "Jackie, itware gutya", nanjye nkavuga ati Yego, ndabikora wamfura we", kubera ko mba ndi mu kazi. Uranyumva neza? Ibyo ni byo byaba rero byo kwigira ikigoryi, byo kwigira ikimara, ugashaka kuza kungira igicucu. Nabandira ibiri sirimu bro, nabandira ibiri sirimu. Nongera nakubwire ngo ntabwo barya imbobo, barya umuntu nyamuntu, barya umugabo bro. Njye sinjya ndya imbobo, sinjya ndyana n'imbobo, ndyana n'abagabo nyabagabo, ndyana n'abasore nyabasore, ndya icyana cya nyacyo kiri original. Ibyo bintu byo kumbwira rero ngo barya imbobo, warasigaye, waratakaye, waratakaye, waratakaye. Umva bro, wapi, wapi, nabikubwiye, nabandira ibiri sirimu muri buno buzima, nabandira ibiri sirimu, ndabikubwiye. Niba ukeneye yuko umva dukozanyaho byatari, umva, ndahita nkwereka ukuntu bakina ino deal. Iyi deal wiyinjijemo yo gukozanyaho, ndahita nkwereka uburyo ki bayikina. Nabandira ibiri sirimu, ndongeye ndabikubwiye. Oruga, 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 komeza ucotore, nabandira ibiri sirimu, ndongeye ndabikubwiye. Ibyo wakikora byose, ntabandira ibiri sirimu muri buno buzima. Uranyumva? Uranyumva? Njye nahuye na byinshi, nahuye na byinshi mwana, ndi mu gakiza. Nutuma rero ushyira agakiza hasi, ndahita nkwereka yuko nabandira ibiri sirimu. Nakubwiye gabanya ubwo bugoryi bwo gufuha, ufureka mu bintu by'ubugoryi. Turi mu kazi, turi muri projet, turi gukora akazi. Nabwo gabanya ubugoryi bwo gufuha, dukora akazi. Warabyanze, ahubwo uri kuza unyataka, unyataka, unshotora. Ndahita nkwereka yuko, komeza unshotore, ndahita nkwereka yuko n'abantu ibyo ari biri sirimu. Ndabikwereka njyewe Jackie w'i Rwanda, baranzi, nanditse ibigwi byanjye, baranyiyiziye. Rero nkubwije ukuri, nukomeza kunshotora, ndakwereka yuko ntabandi rijya riba irisirimu, ntabandi rijya risirimuka ngo kikuvamo, ariko ngo kivamo, ariko ntikikuvamo. Uri kumva niko bavuga? Nahita nkwereka yuko ngenda umwana w'umukomando, ngahita ngukaraga bya nyabyo. Rero ibyo bintu byawe urimo, ibyo bintu byawe urimo, ushaka wagenda gake mwana, ushaka wagenda gake, ukareka gukomeza kumpamagara, kuko ninkwitaba ndakwitaba mpyatura. Uranzi, uranzi neza Oruga, winyirengagiza mwana, uranyiyiziye. Uzi ukuntu nyine mbagagura bro. Rero Derek, nawe nkurabure, nabonye wakoze akavideo ngo twese uradukeneye n'iki n'iki. Yego pe, uradukeneye, ukeneye amaboko yacu, ukeneye ngo dukore. Uranyumva neza? Umugore wawe rero mugira inama ashyire agapira hasi, agabanya ibintu byo gufureka, agabanya ibintu byo gukomeza nyihamagaza, amamagara, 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 kuko ngewe ni nitaba ndahita mwereka ko ntabandi biri sirimu. Ashyira agapira hasi, dukore akazi. Niba rero atabikeneye, akaba ari gukomeza nshotora, nyiyenza, nkorera amavideo, akora amavideo, akora amavideo, amamagara, nditaba bro, nditaba Derek, nditaba. Ikindi nongera mubwira ati nashatse kukurya we Derek, ntabwo nakubura bro, nashatse kukugotomera nakurya. Urumva nawe Oruga? Nkubwije ukuri yuko ntajya ndyana n'imbwa, ndyana n'abagabo nyabagabo, abagabo bazima, icyana kizima kimeze neza utanatekereza yuko naryana nacyo. Uranyumva neza? Utazongera kwita abantu banjye ngo ni imbwa, ngo ni imbo, utazongera undi munsi. Uranyumva? Utazongera sha, udakomeza kunyirigita mwana, kuko ngewe nyirigise nditaba. Sawa sawa, ndaguteguje nabandira ibirisi irimo boro.